haramutse hariho ibihano EIDA Ministeri Public ikaba ari ibyishyura ku bantu bababajwe n'akarengane bagiye ko gufungwa cyangwa gukorerwa ibintu guhanwa icyaha kitarahaguha erega bero no guhanwa icyaha kitarahaguha abantu reka bose bavumva ko wagikoze byarangiye bomba mapingu kajya muri Kayumba ari muri gereza kuva mu kwa 2021 2022 ya Musanze 2023 nayo imusanze aririyemo ubonani bubiri sibyo kucyahazabaho umwere ibi rero ni ingaruka za bwa butabera budahana babeshye twagombye kugira ubutabera butanga indishyi ku barenganye Kayumba ku indishyi z'imyaka yose aryamye mageragere akaba yakora byanditwe agarukaho yabo yarafite muri ganza nawe ubwe niba mudoni cyake kitakirwa kandi Kayumba akaba aryamye muri kashimi ameza ngahe sibyo kuki mudoni yagenda gutyo bikarangira gutyo Muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka bukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite Professor Langet dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station kunyubako ya Icaro Plaza Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize gin ya Moap, vodka ya Moap, Moap Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moap. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Nongeye kuguha ikaze wo kunda Umuryango TV n'ibiganiro byawo bitandukanye tukugezaho. Dr. Kayumba wari usanzwe ari n'umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rumaze kumugira umwere. Ifungwa rye ryavuzweho ryinshi, bamwe bakavuga bati bihuye na politiki yari atangiye gukora cyane ko yari yashinze ishyaka, abandi bakavuga bati ni ibyaha akurikiranywe nk'uko ubushinjacyaha bwabo bimushinjaga gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, ariko birangiye abaye umwere. Turi kumwe na Joseph Hakuzwumuremyi, ndagusuhuje. Murakoze cyane. Ntabwo turi bujye muri byinshi, uru rubanza nawe warurarukurikiye, Dr. Kayumba uramuzi, wakiriye gute kuba abaye umwere n'ibyo byose nagarutseho byavugwaga? Urumva ni ikintu cyiza, kuko Kayumba ni umunyamakuru afite icyamariye media y'u Rwanda. Ikindi yarafunze, ntawifuriza undi gufungwa. Njye mvuga ngo dufite ikibazo cy'ubucucike kandi twakwirinda bishoboka mu buryo ubwo aribwo bwose. Gufungwa bikaba ubusiyo ya nyuma nk'uko n'undi biri mu mategeko. Ngira ngo no kubyibuka, Kayumba yigeze gufatwa ababihuza na politike, ngira ngo ntaho wabihungira. Yashinze ikitwaga ngo Rwanda Platform for Democracy.
ngira ngo byari muri 2021 na rimwe yatangaje kuri 16 z'ukwa gatatu ari amatariki nagiye nshyira ku ruhande 16 z'ukwa gatatu 2021 nibwo yatangaje ko ashinze iyo platform RPD. Kuri 17 bukeye haza umukobwa kuri Twitter aturiye Kayumba afata ku ngufu hari mugenzi wanjye wamurokotse hamana binagoranye. Kuri 21 z'ukwa gatatu umwe mu bo bari batangiranye iryo shyaka yarafashwe witwa Jean Bosco yari comptable yari umukontable bakati imyaka 10 yarajuriye azira ngo kwiba ubujura bukoresheje ikiboko. Karumba 23 z'ukwa gatatu Kayumba yaratumiwe kuri RIB bamukoresha statement 29 z'ukwa gatatu asubirayo 31 z'ukwa gatatu arongera ariko hagataho ndimva niba nibuka neza kuri 24 witwa Modoni Fiona yavuze ko yarokotse Kayumba hamana. Nicyo cyari kirego cya mbere cy'ibanze cyo gufata ku ngufu bageze mu rubanza uyu Fiona navuga ko ikiwe nticyakirwa ahubwo haza icyo umukozi we mu rugo ari umuyayaho witwa Yankurije. Bafite ikirego kimwe n'ubundi kuyamufashe ku ngufu byabaye kuyamufashe ku ngufu ariko hagataho mbere yaho Kayumba garagara ariho atongana n'abapolisi mu rukerera cyo giye bamushinjaga gutwara yanyoye yanyweye hanyuma ubwo nibyabaye amashusho yagiye abyerekana buke yajya ku kibuga cy'indege atera y'amahane ngo saa 4 hafi n'igice za mu gitondo ariko aza gufatwa saa 11 z'umugoroba yanatashye ari mu kabare. Yego. Mu rubanza ikingiki yaraburanye bamukatira umwaka ushira arajurira ushira ubujurire batarabuburanisha ubujurire ntibwaba oya ubujurire buraba bwemeza cyagihano ariko igice cy'abamwunganira cyo cyavugaga ko cyasabye amashusho yo kukibuga mugaragaza kuko nubwo baraburanaga bavuga ngo kugushinja gutera amahane ku kibuga kuko yatendwa yashinjwaga gutera amahane ku kibuga no gusagarira abashinzwe umutekano kukigushinja ikintu cyawe gushinja ni amashusho kubikora saa 4 n'igice ukaza gufatwa saa 11 na uri mu kabari sibyo ariko igice kimwunganira bahize amashusho barayaburagira ngo urubanza ubururacyari mu karengane n'ubururari urumva imanzi ziracyari kuri we ariko ubwo icyo gihe ni ukubura na byibuze ngo avane ubwo busendwa bwo gukatirwa umwaka. Yego. Urunguru yagizweho umwere ku 9 z'ukwa 9 RIB yarongeramo hamagara 2021 icyo gihe ahita afungwa mu kwa 10 yaburana ifunga n'ifungura mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aratsindwa mu rwisumbuye mu kwa 11 2021 aratsindwa hanyuma mu kwa mbere kuri uyu mwaka ngira ngo nibwo yaburanye mu mizi kuri uyu mwaka uyu munsi yagezwe umwere barusabye so yo fetu yari inshamake ariko babihuza na politike bashingira kuki Kayumba yavuze ko ashinze ikintu kitari ishyaka kitari niki ariko agishinga hashize iminsi yandikiye perezida gufata umudokteri umwarimu muri kaminuza umwarimu witabazwa muri raporo za leta umwarimu usanzwe ari muri mu buryo bwa ribwo bwose ntabwo ari nkuko Kayumba wenyabitekere yamwandikira yakwandikira perezida byari bifite icyo bivuze gufata dokteri umwarimu wa kaminuza afite na nuza akandikira perezida afite na network na network ura hari umugabo ngo umwana wigeze kuza kumuhuruza ndavuga ngo baraduteye birya bya kera nyine abantu bateye bagaravuga ngo hari mama wabonye matoya tibihorera bo ndabatsinda uri mpamvu yavugaga ngo hari mama wabonyemo nuko
niwuzuruko yageraga ngo imbe nimba tatye waturutswe imbere muzi neze imbere umuzi niwuza hamacuma bitse niwuza uburyo yivuga niwuza yenda kwa muteye ahishije urwagwa hatajya afite sokurwana niwuza ahishuti ze ziherereye niwuza abana b'abahungu bagatabayeho babaherereye rero gufata umuntu wo mu rugo indani ukabona aravumbutse gutyo kiba ari ikibazo kiruta uburyo bwari bwo bwose ndi waturukande hariho kandi burya leta ziteza abaturage imbere zikarinda igihugu nako zikarinda na system yazo zikarinda nubwo ubutegetsi cyabuhungabanye bwagucika urangaye kabisa kagenda saba kwitonda Kayumba rero aje mu kwa gatatu gutyo ngo aje gushinga ikintu kitarishyaka kitari forum hashize iminsi yandikiye president urumva kayihaye wo kareko karagenda kandi yamaze gushaka namaboko afite n'abashinzwe mobilisation icyo kintu ariko hagataho ku mpeshyi hari cogamo inama y'abakuru b'ihugu y'urwego rukoresha ibicyongereza biri muri Commonwealth mu nkingi zayo hari demokarasi n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo yari mu Rwanda amashyaka harimo ibinyamakuru n'ikintu kikwiyamamaza n'ibiki byose urumva timing ya Kayumba yari irimo ubuhanga bwinshi arabanje yandikiye perezida sibyo biragiye birazurungutanye aragarutse nyuma yaho hari cogamu ahita kubita ati ntago ari ishyaka nshinze ariko ni igisanyo n'ibyari n'ibisanyo ni igisacyaka gice gusa n'ishyaka ariko siryo bwiriza akurishora gukora mobilisation rishobora kwitabira aba members baryo ku giti cyabo bashobora kwitabira amatora bashobora gukora ibini bashobora gukora kwihuza bashobora gukora inama bashobora kugira gute kuko si ishyaka si ikindi kintu kuko yakoraga mu mibare y'akarebo urugendo rw'ishyaka biragoye naho rero baheraho ibimubaho ibyamubayeho babihuza na politiki ahubwo yandi kibazo ni ya timing yo kuvuga ngo hari cogamo reka nkwakwanye hakiri kare izajya kugera haraho ngeze n'abazayizamo hari uburyo tuzaganira nabo hari support bazama tuzashyigikirana tukagiye tubona bayijemo bagenda basura abantu banyuranye b'apolitisi batavuga rumwe na leta bamwe bafite n'amashyaka ataremerwa bagiye babasura nawe iyo mibare y'abagirimo ahubwo ikibazo rero haryaye mu biryo bwo n'umuvuga ngo isosi yaje minshishi isosi yego iminshi cogamo yarasubitswe aboraho yongera ko yamenera ariko Kayumba wagiye witwara gutyo muri ubwo buryo kuko iribazwa rye ryabaye mu kwa gatatu no mu kwa kangahe ribu twayibajije mu kwa cyenda kuki mwatinze kumufata ko mwambaje mu kwa gatatu kabiri sibyo hari byo bita projasia barakubaza ukazasubira ukongera ukabazwa ukabazwa burya hari kugira ngo barebe nibi byo usubiza binahura bafata ari amabazwa abiri yo mu gihe gitandukanye bakareba niba wowe waje mbere ari wowe ugihari byo wabazwa kabiri n'ibisubizo subiza yo kwati match wari uri hehe ko match wayirebeye hehe burya umuntu uvugisha ukuri ntabwo asabwa gufata mu mutwe ibyo yavuze ari kubeshya asabwa ku block ibyo yavuze rero iyo statement ebyiri zitangiye kubisikana abari bazirimo amatariki amasaha ibikorwa ibyabaye bidahura ati match ari Nyamirambo ubundi akagaruka avuga ati burya champion naye yari imwe ati harya nyibutsa ari imuhanga ati nibuka ko yari atarabyara ruba rero kumufata mu kwa cyenda kubazwa mu kwa gatatu gushinga kuvuga icyo gushinga ikintu mu kwa kabiri mu kwa gatatu hakaboneka abamushinja mu kwa gatatu ibyaha by'imyaka 5 yari ishize mudoni yari imyaka 5 ishize umukobwa utari mu wendere umukobwa utari muto umukobwa uzi akarenga n'icyo ari cyuzi gufatwa icyo ku ngufu bivuga kuko no kugira ngo hano mwiki kirego cyo umucamanza cyange undirekana ngo ubutumire atuma ntari kuba ngo yana washatse kumfata mu ngufu ku ngufu mu ku kwezi ako mu gukuri cyo gasanga afite ubutumire bwe mu kiganiro kuri televiziyo ati bintu bafite sanse ati yanyikuriyeho kenshi biranga birananira sibyo yaranshakishije biranga
ubu nahangaha nabangize ubwo rero ni hahandi bareba gasanga ucamaze ashobora kora mu byaha ibyo wakoreye bagasagara wabigizemo uruhare Kayumba utsinze muri ubu buryo navuga ko yatsinze urubanza koko yanaburanaga kubera ko yabigizemo uruhare abantu ko bari batangiye kumutekereza nibyo bari babonye akora ari bwigerageje kudusobanurira ariko se koko icyo kintu cyasaga n'icyaga nko yabivugaga kuri wowe cyarafatikaga ese Kayumba twavuga ko agarutse arundi muri politiki igira ibarurwa nk'inkoko muri politiki umuntu ukumeneye iki abayishye inkoko ukwibiye automatically abayibye inkoko nuko muri politiki bigenda nta kantu ko gusukoroshya muri politiki igi ukibona igi inkoko igitereka igihase uhita uri baranka inkoko rero niba bashizwe kurinda ubutegetsi barajajinze ko agitereka hasi arapide bari barifata nk'ibiri ku butegetsi ikigero ntabwo wabirokoka tureka kubeshya umunsi Kayumba yatangaje ko RPD ivutse ikavuka mu kwa gatandatu ku mpeshya ari cogamo sibyo ari umuntu wabanje kwandikira perezida n'umwarimu wa kaminuza mu buryo busanzwe udafite ikintu abura uzi system sibyo uzi igihe imenera amavuta uzi igihe bahindurira PSI n'iyi uzi igihe havuka ikibazo kiniki sibyo aho kugira ngo ayegera yibwira ati dukore gutya duhindure gutya sibyo akabona aragize ikindi ba ntago bumva ibintu cyo sibyo ubutegetsi bushobora kwanzura ko bwubaka ikibuga mu Bugesera mu gihe ubundi ndabwo ari kugishyira ibyumba cyangwa mu Mutara cyangwa mu Bugara tewe naho gishoboka sinzi ibipimo byacyo icyo bita ku ubutegetsi habaho no kubwinjoyinga ni usefruit mu mategeko yenda hari icyo bita usefruit igikoresho telefone yanjye hari uburenganzira nyifiteho udashobora kunyambura niyo mpamvu kugira ngo unyambure imodoka ntahe n'amaguru hari amategeko ugomba kubahiriza nicyo bita usefruit ubwo no kukwaka ibyangombwa yawe hari uburenganzira uyu ufiteho mu kuyikoresha kugira ngo ubwamburwe nturaremo cyangwa ntabwo umuntu yazinuka ngo aza gusigira irangi wamubaza niba yabanze gutekereza ko irya ririho utarurikiye ntabwo umuntu yazinduka ngo aze aguhindurira igisenge cy'inzu tumusohoke tuyivugurure no niwe uyifiteho uburenganzira ushobora kumbwira utuku gusaza kwayo ni ukwanjye niyo mpamvu kuvugurura n'imyubakire bijya mu mategeko ati hano ni mu nzu igeretse rimwe ndetse ukagere ko uzamura bakushobora no kugira aho bagarukiza bakubwira ati ntizizarenga etaje zingahe kuko hari indege ntoya zihanyura ni urugero ariko ubutegetsi nabwo ba nyirabwo bashobora guhitamo icyo babukoresha muri viziyo yabo babona igenga igihugu abatabyumva bakora iki batanga ibitekerezo ibyo byakosoka batanga ibitekerezo byakongerwamo sibyo igihe batanyuzwe barindira amatora muri lifetime yawe rero ushobora gusanga umuntu mwiyamamazanyije mu matora yose yagiye yabaho ibitekerezo byawe bitaragiye bitsinda buri ucunze nka manifesto z'amashyaka FPR imaze igihe itsinda amatora iri ku butegetsi ariko buri manda hari manifesto ziri muri PSD ikora ibyo aba PSD bifuje bazakorera abaturage mu gihe batsinze amatora hari ibyo FPR ibona ari byiza ikabifata ikabikora hari ibyo Green Party iba yazanye ikayirebera ikabikora imbera kuri gutyo nuko bigenda iyo rero mubona mutanyuzwe murindira amatora kugira namwe muzabe mwatsindwa mugakomeza mukiyanga mushobora gutsindwa amatora ba Abdoulaye Wade bayatsinzwe inshuro zingahe 8-9 ibyo rero birashoboka ikindi ubwo ni inzira bishobora kunyuramo se umuntu ashobora kwihangana hari ibihugu biri strong muri demokarasi ku buryo bavuta kayenda Kayumba ashinze iki cya rapidi ese azihanganira ko azatsindwa ntacyo bizangiza ibyo nacyo kiba ari ikindi kibazo
muri Afrika ushobora kutihanganira gutsindwa abaturage bakagirirwa muhanda batwika basenya bakora ibi abantu bahugiye mu bindi uragira uti muri politique ukumeneye igi ubigutwaye igi yose naho gutwaye igi ribarurwa nko eh ribarurwa nk'inyo kayumba gishinga rapide sibyo yari ryari igi sibyo ariko abari ku butegetsi bahise bagombye guhita bayibarura nk'inkoko automatically. Dukurikije uburyo imiryango mpuzamahanga yita ku burenganzira bwa muntu ndetse n'abandi bakunda kureberera politike z'ibihugu bafata u Rwanda bakavuga bati ugerageje gushinga ishyaka yenda ritavuga rumwe n'ubutegetsi ahita afatwa akajyanwa muri gereza ndetse bakamushyiraho n'ibindi byaha babimugerekera ubu butabera buhawe Kayumba twavuga ko hari kuri wowe hari isura nshya bizanye kuri icyo kintu n'abantu bafataga u Rwanda muri Kayumba yaburanaga cyaha kitagira ibimenyetso higeze ko muyaya yakoreshaga witwa inkamiye muri 2012 yankurije bavuga yankurije yankurije sinzi igituma nkunda kumwita inkamiye sinzi impamvu Isaya ruva yankurije ngo yamukoraga muri 2012 haburaga yafashwe habura n'igihe gitwanga cyaha gitagaciro yego muri 2012 nibwo icyo cyaha cya 2022 cyo busaze bwacyo bwari imyaka 10 icyo nacyo cyari ikintu baba cyabajijwe ribu iki cyaha ko gitinze ati nta giye cya kutakurikirana umunyabyaha icyo ni kimwe ubundi kugira ngo uhamwe n'ibyaha byo guhohotera hari ibipimo bifatwa handa yamuteye ari umumineri handi bimenyetso n'abatanga buhamya ngo ni umuntu umwe wari umuzamu Norbert wari umuzamu wa Kayumba ngo wahageze agasanga umukobwa aravuga ngo ngiye kugenda Kayumba yamfashe ku ngufu bwarugo buhamya buhari undi muntu ngo yabibonye ni murumuna wa Kayumba yitabye imana 2015 urumva rero rwari urubanza rugoye kuburana gusa ntabwo ngenda mu gihiriri cy'abashinzwe kimiryango mpuzamahanga avanga uburenganzira bwa muntu ko babona ibintu kuko ntabwo imanza ziba zisa naho ari ebyiri hari ururi hariya n'ururi hariya rwabo sibyo ntabwo nemera ko igihiriri n'inkubiri yabo yakweza umunyabyaha ariko mu gihe ijwi ryabo rishobora kumvikana urumva ni ibintu bibiri yego sibyo ijwi ryabo rishobora kumvikana abantu bakita kureba muri VAR n'abinyamakuru basha gukomantaho nuko hari ubwo bwisanzure gukomantaho kuri wavuga kuri izo kese kuri izo kese abantu bakegeranya ibimenyetso bagatera imetero bakareba uko ibintu bihagaze ibyo nabyo bagakurikirana urubanza uko rugenda nuko rugira ibyo nabyo ni bwa burenganzira bwo kwishyura ukizana ikintu ntemerera rero nuko ibinyamakuru n'imiryango mpuzamahanga ishobora kweza abanyabyaha mu izina ryo kuvuga ngo ni iki n'iki ugasanga Yosefu ndi umunyamakuru ariko mba mu bindi byaha bitabarika yego kwakuru nibamfata bizasakuza ngo abanyamakuru yafashwe mu banyijambo niba ndi umunyamakuru ndi umunyamakuru ntago nshyigikira ko iyo miryango yagira gusijwe ryayo ni ikintu gikomeye cyane none mukongera uburenganzira bw'abantu kuko hari igihe abantu bakanguka bakobese wa mugani iki kintu gifite icyo gipfana umuntu ashinga ishyaka mu kwa gatatu nyuma y'umunsi umwe hakaza umushinja nyuma y'ukurikiye uwo bagiranye agafatirwa kwibwo kwibisha ikiboko ubujura bw'ikiboko nyuma cogamu yasubikwa mu kwa cyenda agafatwa umwe yatsindwa bakazana wari umuyaya we ko twese dukoresha abantu b'abakobwa nyuma y'imyaka ingahe bazaba dushinga ibingana iki bajya batubwira bavuga ibyo bashaka sitewe n'icyo ashaka n'ahashaka kukubona cyangwa n'icyo kwifuza ibi rero ni ingaruka za bwa butabera budahana babeshye yego twagombye kugira ubutabera butanga indishyi ku barenganye Kayumba ku indishyi z'imyaka yose aryamye mageragere akaba yakora byanditwa agarukaho yabo yarafite muri ganza nawe ubwe niba mudoni cyake kitakirwa kandi Kayumba akaba aryamye muri kashimi ameza ngahe sibyo kuki mudoni yagenda gutyo bikarangira gutyo sho niba urukiko rureba byose rugasanga ni umwere
kuki yankurije atakwishyura ibyo Kayumba yatakaje cyangwa Ribu yamufunze ubugenza cyaha icyo gihe habaho kwigengesera mbere yo gufata umuntu byibuze akababaro n'ibibazo yari bugire habaho kugabanuka kwabyo kwemera ko yarenganuwe byiweze ku kigero gifatika byibuze barabirebye bati urakurikiranwa hwiba ariko waho nduvuga uti iyi dosiye izangarukira niba yiburamo ikintu niba nabesha nawe nticare ngatuze preskid yaryamye imyameza ngahe ndimbati yaryamye imyameza ngahe reba Kayumba ameza aryamye sibyo bose ni hejuru y'igitsina yego kidafite ibimenyetso sibyo kuko ngo washaka wese n'undi yagishije kuko amashuri abacamanza bigamo niyo abashinja cyaha bigamo kuki umushinja cyaha yababaza umuntu agatura urugo rw'akamarino z'igihe cyose ariko ntabibazwe gukekamo icyaha ni kimwe rwose nibyo sibyo ariko muri nange muri presomption d'innocence mu kuba nafatwa nk'umwere yego sinzi urumva icyo kintu gukurwaho icyo cyasha cyangwa gufatwa nk'umwere igihe cyose ndi gukurikirana yego sibyo hari umubabaro wagombye kubundinda kuko utara igihe kitaraguhama ukaba uri mu buzima nawe bukurinda wakaka babaro kicyakwera ko abura bamuri kibamukoreye neza yaraburanye urubanza rwe rurarangira ruhekeje rwose birarangira rwati inzembe ziramutse maragenda sibyo uyu mu PS muri Minedic yaburanye ari hanze sibyo sibyo byagakozwe no kubandi byingi byagakozwe haramutse hariho ibihano Eida Ministeri Public ikaba ari ibyishyura ku bantu bababajwe n'akarengane bagiye ko gufungwa cyangwa gukorerwa ibintu guhanwa icyaha kitarahaguhamo rege bero no guhanwa icyaha kitarahaguhamo abantu rege bose bavumva ko wagikoze byarangiye mba wamba amapingu ukajya muri Kayumba ari muri gereza kuva mu kwa 2021 2022 ya Musanze 2023 nayo imusanze aririyemo ubonani bubiri sibyo kucyahazaba umwere nawe azi neza mutima we katigeza nabiro oya buriya reka tugire icyo ndi kukubwira nitsirisaho ni igiki ntago umuntu yagombye kuba atangira ibihano by'icyaha tarakatirwa hagombye kuba haramutse hari itegeko rihana ababeshye atanze ubuhamya bubeshya abashinja abandi binyoma mu buryo ubunubu sibyo kimwe nuko bakwishyura kugusiragiza mu manza baguhindishye ako si ibibazo by'umubiri n'igihombo kukibitishyurwa Kayumba ibyo byose ntabwo azishyura umwavoka we yego kuko urukiko rwango rugiye kuba rwemeza uwishyura umwavoka we wamutangishije amafaranga ye ariko rwagombye kuba kureba kaminuza yamuhembaga agahika mukubira byose agasohoka k'iyo ndoro bati imyaka warumaze birago n'ibiheri n'inzara yamuririyemo akayihanganira sibyo ibyo binabaye leta izi ko icyo kintu kiriho nta watinyuka hari ibihano rero hari ibyo bihano mbere yo gufunga umuntu niba ari mu bushinyi mu bugenza cyaha mbere yo kugira icyemezo bafata bajya bagitekerezaho kabiri irikorwa rya Dr. Kayumba harabari kuri huza nanone nuko ubuyobozi bwa police bwahindutse ibyo nabyo ukurikije uburyo yafashwe mu modoka ya buriya okay reka mpere kubyo baba baheraho ibibazo bya mbere Kayumba yaba yarahuye nabyo yabitangiranye na police umwaka wa mbere akatiye w'igifungo ni made in police nibazo byahereye ko n'abapolisi bawe nabo ku kibuga arataha bamwangira kugenda ngo yasinze indege iramusiga arataha atashye ntiyajya mu rugo ajya mu kabari ko munsi ya RGB sinzi ukuntu yabyutse nka saa 11 ibintu byabaye saa 4 ajya kuri Twitter yibasira polisi naho bamuvanye ashinjwa gusenya kugirira kuri ibyaha ku kibuga nubwo
CID yavuye muri polisi bagakora RIB ariko iperereza ryamurikiraga CID ryasigaye muri polisi no kuvuga nubwo RIB ifite iperereza ariko mpamya ko 90% 100% ivana ibimenyetso cyangwa ubundi buryo bwose muri polisi hari uburyo buzuzanye nubwo ari iperereza rya bya gisirikare ryaba rya gisivile yose arakora n'ijisho ry'umuturanyi ariko naryo nturise naryo rirakora kuko icyaha umuntu akoze abakikoreye abantu bose ikindi ubwo ndiho ndatera imetero mvuga ngiye icyo baheraho yego urubanza rwe rwabaye kuri 17 zo kwa mbere 2023 mu rukiko rwisumbuye kwa Nyarugenge uru rubanza rwamugize umwere 17 zo kwa mbere rwagombaga gusomwa ku 10 zo kwa kabiri 2023 isomwa ryimurirwa ku 9 zo kwa gatatu ubwo ari hagiye ukundi kwezi ariko rije kwegera imbere kuri 22 zo kwa kabiri 2023 ku mpamvu bavuga ngo abacamanza bazaba bari mu mahugurwa burya rero aribyo bita kumena modosi ya mazi dufite Blinken waje mu Rwanda ako dufite n'umwana w'umukobwa wafatiwe wafashwe ngo yagiye mu gitaramo yambaye mu sticker kitareki nabaye iyo jo kibaza imitsi kiba ubwo amafoto trending hamna muzi wa Blinken yarageze mu Rwanda sivyo dosiye rwose amazi abayigeze Bivu niyo dosiri gushyuha iri kugira mu mitwe y'abantu abandi bashatse kuyibyazamo ibindi nkise kuvuga ngo Dani Munyuza yasimbuye na Namuhoranyi abakibaswe ni naho abantu baturutse namoko n'ibiki byose batangiye kwivunjamo ibindi ikareba kandi ntabwo ari byo birya abaturage bakwiye kurya akazi indi dosiye cyacu birashoboka ko kayimba ashobora gutezamo imwe idosiga itibirerekera indi indi bigacyari kigambire kikagenda mu mahoro urumva skoye gahanuka bamure cyagakatirwa buriya buri dosiye zose aba hari skoye na miza iyo sibyo mu mitwe y'abantu kuba umuyobozi wa polisi yahindurwa yaramaze imyaka 6 akaza undi agashyiramo amaraso mashyashya sibyo twaze tubisaba kare ko polisi ikomeye cyane iri kuvunagura ibihano byayo bikaze cyane sibyo tukeneye undi muntu uza kwinjira muri community policing kutwishyuza bakatwishyuza neza bakadufata neza bakaduha keya sibyo tugakorana neza ibyo nta kibazo kirimo sibyo ariko n'abantu batangiye kwivunjamo ibindi dosiye urayizimya gute Kayumba nasi atahe natahe ntekereza ko birangira tugiye kujya mu bindi harekuwe tugiye gushaka ya nkuru ijo gira icyo tubwira kuri uru rubanza no Rubera tubwire mwavuka batubwire bandimba tubongere batubwire uko babayemo Kayumba ntituzi ibyo agiye kujyamo dusimeneke mu amazi ababihuza rero bashobora kubihuza bityo ko zose ni tekinike zishoboka ndagushimiye urakoze cyane byose bakunze umuryango TV namwe ndabashimiye ngaye nguko ibya Dr Kayumba wamaze kugirwa umwere gadutegereze kizakurikira nawe tuzamushaka ku muryango TV niba bidukunde tunaganire abyivugira tubwire n'ingamba nshya azanye n'icyo yabonye mu butabera buhabwa abanyarwanda muri rusange reka mbifurize kuzakurikira ibindi biganiro bikurikiraho dukomeza kubana umunsi ku wundi urakoze cyane Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza.
tubafite Professor Langate dushe na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza kubagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centene House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0788 35 35 38.